munyuramo kujya muri Kabera cyane kugira ngo mukire corona. Ndavuze ko tojya guseka corona yarangiye rero ndasetse kada subiramo iyo message yumvikane loud and clear kugira ngo atajya n'umuntu wibeshye. Turabizi ko hari n'abavuga ko hari inzira zabizi busamo. Umusaza n'umusaza Trump rwose Trump arambabaje cyane ntabwo yakanze akanyenyeri n'uriho ntabwo azagakanda. Ibyacu tugomba kubyimenyera abavandimwe. hari akakuru ngiye kubanza gusomera hanyuma mubazeho tubazo tumwe na tumwe. Baragira bati Rwanda abize kaminuza gatolika y'u Rwanda n'indi yo muri Uganda diplome zabo ntizemewe ku isoko. Bakagira bati Minisiteri y'abakozi ba leta mu Rwanda yagaragaje kaminuza ebyiri zikorera ku butaka bw'u Rwanda n'indi imwe yo muri Uganda zitanga impamyabumenyi ko zitanga impamyabumenyi zitemewe ku isoko ry'umurimo mu Rwanda. Mu ibaruwa yashyizweho umukono na Fanfan Rwanyindo Kayirangwa Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo mu Rwanda yagaragaje ko kaminuza gatolika y'u Rwanda n'ishuri rikuru rya Protestant mu Rwanda Pius akora mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda ariyo mashuri yo mu Rwanda atanga impamyabumenyi zitemewe kwakirwa n'abatanga akazi cyane cyane mu mwuga w'uburezi. Mu mashuri yo hanze y'u Rwanda Cavendish University yo mu gihugu cya Uganda nayo yatuzwa agatoki mu zidatanga uburezi bufite ireme, aho bivuga ko iyo nizo kaminuza zo mu Rwanda hari amasomo amwe namwe abanyeshuri biga mu mashami amwe namwe nk'uburezi badahabwa, bityo bigatuma u Rwanda rufata ibi bigo n'impamyabumenyi bitanga nk'ibitemewe ku isoko ry'umurimo mu Rwanda. Ndagira ngo mubaze kaminuza irinda ihabwa ibyangombwa byo gutangira gukorera ku butaka bw'u Rwanda, igakora abantu bakiga bakishyura yabo bakirya bakimara, ikarinda itanga impamyabumenyi ngo baragraduatinga ubwo ku butaka bw'u Rwanda. Iyo hanze y'u Rwanda abanyarwanda barayimenyeshejwe kubya byose n'ubu batarayirose barayibwiwe, bagiye kwigayo bajya kwiga batanga yabo kugeza ubwo bagraduatinze. Nyuma kuri finali Minisiteri ifite umurimo mu nshingano ati ibyo bize ntibyemewe. Minisiteri y'uburezi barareba gahiye. Mbere na mbere ibintu bibabaje. Kaminuza gatolika ni iseka ni iriya yo muri Huye ntabwo ari iseka iseka bwayo. Ikibazo mfite ni bande batanga accreditation kuri izi kaminuza ku buryo bashobora kwemerera iriya yitwa Catholic University of Rwanda, Catholic University n'izindi. Niba koko iyi kaminuza ishobora gukora ku butaka bw'u Rwanda bigaragare yuko ikora mu buryo bwemewe n'amategeko, yes, leta yabiri mu kugamba ibiri itatu kugeza abantu barangije. None ubwo leta yabiri mu kugambanira abaturage bayo. Icya kabiri, aba bantu ntimubona yuko baba baririye bakimara bagatakaza umwanya n'amafaranga, bamara kugera ku isoko bati ibyo mwize ntibyemewe. Ese iyo kaminuza yemerewe kuki yemerewe gukora icyo gihe cyose kingana? Bigaragara rero yuko uburyo bwacu bwo kugenzura ni cya kibazo tuvuga mu burezi cy'akaduruvayo n'akajagari n'ibindi byose birimo byivangamo usanga bidafite mwerekeo. Byaba biteye isoni, njye numva ko n'igisebo kuri leta. Ntabwo ushobora kumbwira ngo kaminuza wenda izo za hanze zo tuzihurire dufate imbere mu gihugu hano kuko regulated by high heck, sibyo? None mwoka byaramo ninde ukwiriye kuba yarenganywa cyangwa se yaba nyirabayazana yabyozwa iki kintu? Ibi bintu byatangiye gusakuza muri izi placement z'abarimu. Ukumva ngo mu karere kanaka cyane cyane Muhanga abarimu bize muri Cavendish bari barahawe amabaruwa bakijyana mu kazi ngo barimo kubwirwa ngo bayasubize. Ariko hari n'ikintu mfite nshaka kubaza Mutabaruka. Niyo mpamvu tubashyira mu bintu birari kayike. Leta ikwiriye kwadoptinga ibyo ahisi igeze. Ibintu byo kuvuga ngo zana igipapuro igipapuro it makes no sense. Igisoboka ni iki? Nibarebe abantu ese ubushobozi bwabo bungana bute, niba bakorera isuzuma bumenyi cyangwa bazane CV
uyu munsi kumbwira ngo nize muri kaminuza y'u Rwanda ushobora kwiga uri umuswa umwe wo munsi y'abaswa. Umuntu wigiye muri payasi akaza akwanyaguza, yes, turumvikana. Umuntu wije muri Cavendish ashobora kuza ari igitangaza kuri izi kaminuza zose. Rero uyu munsi wa none mu Rwanda gusa niho mbonye abantu bagiha agaciro ibipapuro kurusha ubwenge bw'umuntu afite. Niyo mpamvu nyakubahwa minisita utaza kumfungira, njye sinshobora guha umuntu umubaza ibipapuro kuko nothing, kuko ashobora no kuba yaragendeye mu kigare agafantoma agakora byose. Icyo tureba wa muntu kimwe no kuzarebe muri izi agence onisienne, ntawe uzakubaza ngo zana your degree of what, no, bazagusaba gutanga CV n'ibyo wakoze. nose ntihari kaminuza zizwi n'ubuhamya burahari. Abarimu bakubitaga amezi 20 nangaye badahembwa, ubwo bazatanga akajya abwira abanyeshuri ati mwikusanye mu mpereze amanota, ubwo abo bantu uzavuga ko bize kandi bakikusanya bakamuha amafaranga. Hano mu Rwanda zirahari kaminuza zimara amezi n'amezi. Ni nayo mpamvu uyu munsi wa no we know all of these briefcase universities. Ariko icyo maze kubona yuko dufite abantu ugiye kujya mu bantu bafite masters, harimo abantu binjiji mu mbabarire wibaza ukavuga uti si bose, hataza kujya uvuga ngo navuze ngo harimo abantu bamwe ushobora guterwa n'agahinda. Nge ndabibona kuko sometimes nagize amahirwe, hari abo ugerageza guha ibyo bagufasha mu kazi, ariko yahagira muvandimwe wamubaza ikintu ati erega muraturenganye, subhanallah. So kugeza uno munsi education yacu nibiri mu mpapuro kurusha ubushobozi bw'abantu, ni ikibazo gikomeye. Nje ntekereza yuko mbere na mbere ibi biratwereka ikibazo dufite mu burezi cyane, ariko noneho cyane hari n'ikibazo cyo kwinterpreta amabwiriza aba yatanzwe. Ngiye kubwira impamvu mbivuze ibi ngibi. Abangaba bize muri ayo makaminuza avuzwe hano, harimo yo Catholic University of Rwanda, hakamo Pius na Cavendish. Hari uturere twinshi twatangiye kubambura amabaruwa yabashyiraga mu kazi, abandi bakavuga ati jya muri primaire niho ugomba kwigisha. Uri kubyumva ibyo bintu? Nyamara hano umuyobozi w'inama nkuru y'amashuri makuru HEC Dr. Rose Mukankomeje yavuze ko hari nk'abanyeshuri bize mu bigo byavuzwe haruguru bahawe imyanya y'akazi mu burezi. Ari naho yahise asaba ko abo bahawe imyanya bahita bihutira gushaka ibigo bigaho ayo masomo batabonye kuri kaminuza barangijemo. Icyo ngicyo ari kugisaba, icyo ari kizima. Hanyuma agakomeza ati yanibukije ko utazaba yarize ayo masomo kugeza mu mwaka wa 2022 azakurwa mu kazi yari afite nta yandi mananiza. None se abarimo kubirukana ubu ngubu hano icyo Dr. Rose yakoze icyo ukorohereza abantu, kuko ntabwo bagize uruhare mu gutuma izo kaminuza zikora, sibyo? Ntabwo abanyeshuri batumye zikora, ariko barize. Waraborohereje bati noneho mu complete amasomo twe tubasaba kujya muri ako kazi, kandi ntabwo ari bubirukanemo, ariko muri 2022 uzaba tarayize azavamo. None se ubu ko bari mu kubirukana, byari ibintu mbona nkabona akajagari kari muri education system yacu. Simbisi buri wese agira uko interprete ibintu, ugasanga ariko ikindi ntabwo biri uniforme. Dukwiriye kureba ese kaminuza ijya kwemerwa, twabonye zagiye zifungwa zarariye amafaranga y'abantu benshi cyane, tubona ibibazo biri aho ngaho. Kaminuza ijya kwemerwa batakoze ibyo byose batabirebye, bigendera kuki? Kuko akenshi twamaze kubona ko mu Rwanda iyo kaminuza ihuye n'ibibazo abanyeshuri bo bibitambo. Reba abigaga muri kaminuza ya Inateke ubu bimeze bite? Fata abantu bigaga muri kaminuza, ariko akabazo ngirisha kubaza Inateke imyaka yari imaze, uzi graduation zazimaze gukorerwa Inateke uko zingana. Harimo ubuzi n'abadokiteri benshi bize Inateke. Uretse none niyo fata kaminuza ya ariko nayo si ingisi yo Catholic University of Rwanda na Christian University siyo ya Dr. uriya ufunzwe. Abanyeshuri bayigagamo ubu bari hehe? Hari indi ya Kicukiro nayo menya yari ihari, reba bavuga niba integrated Polytechnic integrated behavior, abigagamo bari hehe? None se umunyeshuri kuki ari uba victime y'ibibazo byabaye? Ibintu leta ikwiriye kubireba utaha ntibizongere, kuko ubwabyo
bikoma mu nkokora politiki ya leta yo gutuma abantu biga kabisa, yo gutanga ubumenyi ntekereza ko bwagira akamaro mu guteza imbere igihugu. Rero iyo bije gutya ugasanga ibintu bitangiye gutya, rimwe na rimwe ugasanga izi university rimwe na rimwe bakavuga ngo nta byangombwa, ubundi ngo zifite ubuzima gatozi bw'agateganyo, ubundi ngo niba hagiye kujyaho kaminuza nibabanze barebe kuko yujuje ibyangombwa byose bisabwa kugira ngo hato abanyeshuri batazasahurwa. Ariko reba kujya kwiga ugatanga amafaranga ukavayo nta n'ikintu kigaragaza ko wize aho hantu. Kandi icyo nabonye burya mu nshuro nyinshi n'abanyeshuri bacu benshi n'isoko ry'umurimo ryacu niko riteye, ntibareba ubushobozi bw'umuntu mu mutwe, bareba igipapuro afite as if it is the one which is going to do the job. Ibi nabyo bikwiriye guhinduka rimwe na rimwe. Niba umuntu ashobora kuza agapasinga interview ukabona yuko ibintu abishoboye, dufate urugero. Ubu ugiye kubaza uno mugabo ibyo bipapuro yabiguha? None se uzajya ababifite hari uwamusimbura? Hari ibintu tugomba guhindura, kujyanisha uburezi bwacu n'igihe. Uburiya mwana uri hari uri mu gucamba ibintu, wambwira ngo uvanye umuntu ngo mu ishuri sivuze kaminuza imwe singiye kuzivuga zitazonga, cyangwa se dufata urugero n'ubundi abavaye muri izi kaminuza zacu nizo gusa zifite ipapuro byemewe, ugafata imyaka 2 urimo kwigisha. So bigaragara yuko kaminuza zacu zifite ikibazo. Sinzi nabonye hari buri saki ngira ngo nabonye bakoresheje rimwe na rimwe ngira ngo ni Media High Council batubaza ibibazo duhura nabyo mu banyamakuru to employing bavuye muri kaminuza. Ariko sincerely speaking harimo ikibazo. Ntabwo ibyo kaminuza ziri mu guha abanyeshuri bacu bifite bavana batagira undakarira. Ariko nizo nguzo barimo na kaminuza y'u Rwanda nayo niba yirebe bifite ikibazo kimeze nk'izo zose, wenda nuko byitwa ko ari y'u Rwanda, ariko nayo yarashize completely kaput. Tuvugisha kuko duhura na fresh graduates, iyo urebye agahinda kakwica. So ikibazo dufite izo zindi nazo bari mu kuvuga nazo, ariko ntago byasize na kaminuza yacu nayo. Hanyuma hari abantu igihe twari kuri radio bari basabye ko twaza kubumvisha ikiganiro Professor Shyaka bavuze ngo ntago babyumvise neza. Kirahari yavugiyemo ibintu byinshi bijyanye n'iyiguma mu rugo iri mu mujyi wa Kigali ndetse n'izindi ngamba zo kwirinda covid. Aho yabwiye ati mugomba kubahiriza izi ngamba kugira ngo tureke iki cyorezo cyagabanuka cyangwa gicika intege, nimutabikora n'igihe guma mu rugo yakongerwa. Yanavuze ku bijyanye no gutanga ibiribwa. Uziko yavuze ati hari ibiribwa bigomba gutangwa ku bantu ariko ntago ari ku bantu bose. Yes, of course. Nabagaburira umujyi wose. Nabashobora ko saragizweho ingaruka zikomeye cyane mu bantu bahise bavuga ko bidashoboka mbamba. Kigali ntabwo wese wayigaburira. Ntabwo binashoboka rwose. Ibyo ndabikubise. Nabonye ntabwo bazongera kujya bahamagara ngo muze ku mudugudu cyangwa se muri aha nta muze mufata ibiribwa. Ingo zabara zitagetinze bazizi babibashyira. Gusa bikwiye kuzakorwa mu mucyo kuko abanyarwanda ngiye benshi ndabaza. Mwumva ati na amata atanzwe akayajyaniwe, n'agaceri gatanzwe kakajyaniwe nyine. Hano reka twumve nyakubahwa Minisitiri Shyaka. Iyo urebye uko icyorezo cya covid kimeze, abantu bandura muri minsi ishize n'ijoro rya kera ririmo, turacyabona abasaga 50% cyangwa bayikabakaba ari abo mu mujyi wa Kigali. Icyo ni cyerekana ko mu buremere bw'icyorezo umujyi wa Kigali niho kibasiye, cyangwa se abatuye umujyi wa Kigali nibo batarimo gushyiramo ingamba zituma bagikumira mu buryo bugaragara. Icya kabiri, mu umunsi w'ejo cyane kuva dutangiye gushyira mu bikorwa gahunda ya guma mu rugo, iki munsi w'ejo watweretse nuko abanyarwanda basaga 7,500 bavuye mu mujyi wa Kigali bashaka gusubira iwabo, tukabatwara nkuko twari twabivuze, twaraborohereje kubona uburyo bataha. Imodoka zikabakaba 200 zarakoreshejwe kugira ngo zishobore kubageza iwabo, ariko ubwo hari nabake bavaga mu ntara bajya mu zindi ariko banyuze Kigali. Abo nabo kugeza uyu munsi hari abo twari tugifite mu gitondo bageze nko kuri 80, nabo twabafashije kuko baharaye, tuborohereza ku buryo nabo bashobora kugenda. Icya gatatu,
umuntu yavuga iyo urebye iri joro ryakeye ry'umunsi wa mbere Guma mu Rugo mu mujyi wa Kigali tubona iki? Turabona ahantu hakunze kugaragara ikibazo cyo kutubahiriza amabwiriza, nubwo byagabanutse ntibirashiramo aho ngaho. Turacyabona utubari, abantu bajya mu tubari. Ijoro ryakeye ngo umujyi wose twabonye nk'utubari 4, cyokora nibyo mbere ya Guma mu Rugo twabaga ari twinshi, twafataga buri joro ari abanywera mu ngo bahinduye utubari ari iki byarengagaho, ariko n'ubu turacyabona abantu basaga 20 ijoro rimwe gusa mu gihe cya Guma mu Rugo. Ubundi ni ibintu bitari bikwiye kuba bibaho. Ikindi kijyanye n'icyo, turabona abantu bashaka gucuruza utuntu mu buryo butandukanye, umubare wabo nawo ukiri hejuru. Umunsi w'ejo gusa basaga 600 agenda nyuma y'amasaha, cyokora bo bagabanutse cyane, ariko ntibaba bakwiye no kuba bahari. Ubwo twababonye bake, ariko ntibaba bakwiye guhaba. Cyokora nta kinyabiziga cyaraye gifatiwe mu ngendo nk'uko byahoraga cyari cyo cyose. Umuntu yavuga wenda ko cyatangiye kugira icyo bitanga, ariko turifuza ko nibi twabonye uyu munsi ejo tutabibona. Nyamuneka tugume mu rugo, ubu niho tugeze. Abanyakigali tugume mu rugo kugira ngo bya byumweru 2 bitaza kuba 4. Umuti ni uko Guma mu Rugo Guma mu Rugo ku bantu benshi, ariko ubu turimo turabikurikirana. Hari abagira cyo kubona abantu bose, buri muntu wese afite ku rutugu akabona afite agafuka. Ese ugiye hati ngiye guhaha, kubera ko bazi ko muri kwa korohereza leta yavuze ngo ariko kubera ko ibyo kurya byo nta gisimbura, ni za serivisi za ngombwa, umuntu wese ashobora kujya guhaha. Umuntu ushaka kujya gutembera agakubita agafuka ku rutugu ati ngiye guhaha. Isoko se kuriciyeho ati ngiye hari irindi mpahiraho, ubwo urumva ni ugucenga. Ntabwo ari byiza rwose. Ntabwo turi abantu babeshye ko inzego zishobora koroherana, ariko ibyo umuntu arimo arabibona umunsi umwe gusa urabibona. Ibyiza rero mureke Guma mu Rugo nta kuntu itagira ibyihindura mu mibereho yacu, niko bimeze. Nta n'ukuntu iraturya nyine, ariko icyo nicyo kiguzi cyo kugira ngo tugire urutindo rubi twambuka, turenge nyuma y'ibyumweru 2 tugire. Niko cyo bimeze. Nta wabeshya ngo twajya muri Guma mu Rugo ariko nta uri biri bugireho ingaruka. Biratugireho ingaruka twese, twese. Nta bundi byagenda. Kuzava muri Guma mu Rugo nyuma y'ibyumweru 2 tukayivamo koko, biraduturukaho twese nk'abanyakigali ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Turabizi ko hari abantu badashobora kubaho ngo babone amafunguro bamaze iminsi 15 muri Guma mu Rugo. Umujyi wa Kigali ufatanyije n'inzego bafatanyije umutekano n'izindi barimo barategura ku buryo vuba cyane rwose, ariko hari na za telefone zo uwagira ibibazo yatangira guhamagara. Ikibazo dufite muri uyu mujyi ni ikibazo cya Covid, ntabwo ari ikibazo cy'ibiryo. Ejo hazatangira kugenda harebwa bene abo baba bafite ibyo bibazo umunsi w'ejo. Dufite abagomba kubibagezaho, gusa nibutse ko bikorwa n'inzego zabanze gusuzumwa. Okay, that's good. Rero kugira ngo utaza kwirirwa ujya ku isoko uhura n'ibibazo iwacu. Muri iki gihe rero ushobora no kukeneye no kuba televiziyo yawe wayigira smart, igurire Android box. Nta handi wayisanga ni iwacu, kuko ngo ziriho na discount. Gura Android box aho kugira ngo utange 100,000 ugura televiziyo ya smart. Iyo televiziyo smart kumarira iki rero bwana Mutabaruka? Igufasha kuba wareba ama movies byose. Wa televiziyo yabaye nka computer, buri kimwe cyose, YouTube, Netflix, buri kimwe cyose ubireberaho ku mafaranga make cyane. Rero izo Android box ni muzigure. Ndimo ndabona n'abandi benshi bari kugenda bazihaha. Ikindi nanone niba ukeneye kujya ku isoko, koresha iwacu bakugezaho ibyo bintu ukeneye byose cyane. Jamo ugura ibyo ushaka, please, bikuzanirwe mu rugo cyangwa se ahandi hose utegerereje. Yes, icyo twa office ushaka kurimo, ushaka kuri kwa muganga birashoboka. Absolutely. Ushaka kuri mu rugo. Yes, ibi birakugeraho, nta n'ahantu bitagusanga. Icyo nakumara munyajyana bavuga ko turi kure, nta kure habaho. Ntaho. Icyo nagiramo n'abandi bantu inama, byaba byiza nk'abagura abakoresha groceries, kuko era bafite liste nini, kugira ngo hatabaho gukererwa, kora commande yawe hakiri kare. Yes.
Utuntu twose dupange ku kuko uko murongo. biri kose ntabwo tuha abantu ijonjori ugomba gufata icyo bita ibintu Bya bindi biri by'intoranywa. sorted. N'intoranywa So burya please umuntu abivuga. gira vuba n'ibindi nk'ibyo n'ibindi bikoresho bikeneye, reba amateremosi, reba amasahani, reba ibiki byose, ariko bari abantu bawe ba Kaviko bari hebo n'ibindi nk'ibyo. Sinzi ahantu baba bari batari hano. Anyway, twikomereza aho ngaho tuvuyeyo. Hanyuma hari umuntu warubaje kuko mwavuze ngo u Rwanda rwatsinze Maroc ngo ni ryari, hari ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2008 2008 kuri stade regional Nyamirambo Nyamirambo. saa 9 n'igice. Yes. Igitego cya mbere cyatsinzwe na Said Abed Makasi. Makasi ku munota 15. Icya kabiri gitsindwa na Bokota Alabama ku Come on. munota 68. Hanyuma ku munota 78 batwishyura kimwe cyatsinzwe na Safri. Hanyuma ku munota 90 Karekezi Olivier Atsinda igitego cya gatatu. ngibyo rero ngo Tubatera 3-1. tatu mocho dushobora kongera kubona amateka y'irepeta. Sure, mateka burya yisubiramo. All right, that's how it is. Yeah, okay. Bibaho rwose. Reka turebe rero icyo tuvuga, icyo Minisitiri Shyaka yaravuze ni nabyo koko, kuko kugeza uno munsi wa none uko tugenda twitwara nibyo bishobora kuduha amahirwe yo guhashya iki cyorezo Cyane. yes. Hari abantu bari guca mu bihuru Bajya he? bahunga bagaca mu bifatangwe nabo umuntu umenyereye cyane mu Rwanda yitwa Kabera abafite ubutumwa Bumeze butese kandi turabizi ko hari n'abavuga ko hari inzira zaba iz'ibusamo zaba iz'ibishokoro, nabyo turabizi turabyumva, ariko bamenye ko ibyo bishokoro ushobora kubisangamo kovide, ibyo bishokoro uyu munsi cyangwa ejo uzabisangamo polisi. subiramo iyo message yumvikane loud and clear kugira ngo atajya n'umuntu wibeshya. turabizi ko hari n'abavuga ko hari inzira zaba iz'ibusamo zaba iz'ibishokoro, nabyo turabizi turabyumva, ariko bamenye ko ibyo bishokoro ushobora kubisangamo kovide, ibyo bishokoro uyu munsi cyangwa ejo uzabisangamo polisi. Okay, ngaho rero polisi. ibyiza ni ukubaha amabwiriza. nawe ubundi ushatse kwiha ibintu byo guca mu bishokoro ese uramutse utureke no guhura na covid uhuriyeho n'inzoka, ushobora guca mu bishokoro ugahuriraho n'impiri kabisa. ayiwe. Reka turebe ibitekerezo by'abantu. uyu nguyu aragira ati ni Jiva turi kumwe Igisenyi, ni ukuri dukomeze twirinde coronavirus maze dutsinde icyo cyorezo. Ibyo Professor Shyaka avuze ni ukuri, hari abitwaza ngo bagiye guhaha naho bagiye gutembera. uyu nguyu aravuga ati mwaramutse mini ko munarura nibadutabare kuko ibiciro byatumbagiye ku masoko. Nibyo ibiciro byo byatumbagiye, ni nayo mpamvu nabwiraga abantu benshi ejo bari Mwigire iwacu nyamuneka ntabwo byatumbagiye ahubwo hari promotion, kuko uranabyungukiramo kuko umwanya wawe transport kugenda no kwandurira mu mihanda. Please leave it to the bitanaza professionals. ngo mu buryo bw'isuku. Alright. Isukuye kabisa. Ejo kuri Twitter naberekaga imodoka moto zibijyanye, urumva abantu bakambatse ni ukuri tujye twemera ko ukuri guhari. Undi aravuga ati uburezi bw'u Rwanda bwabaye poto kandi bukicwa n'abakabaye babureberera, naho se izo ngo bazajya bajyanamo ibiryo abashonje ko ari benshi bazabwirwa n'iki? Abazabizana ntibazabyitwarira iwabo ra? Oya, tugire icyizere kuko leta ijya kubikora yamaze kubireba. Okay. Undi aravuga ati iyi guma mu rugo iteye agahinda. Abantu bari kwikorera ibyo bashaka hano mu Gatsata wakumirwa. Abana mu mihanda batoragura inzuma, abantu bakuru bahagaze ku mihanda. Ndasaba rwose bohereze polisi bahashyire irondo rikaze. Ariko ku cyumba ikibazo mfite, reka ntekereze, reka nibarize abantu, ibi ni ibintu biri simple. Ntabwo umupolisi yakubwiriza yarakwiye kuko ari ikintu kigiye kukwica. Nta nubwo umupolisi yarakwiriye kuza kuko ingingira kubaho. Reka nawe muha umwanya nawe yite ku bindi. Ngaho irebere. Gusa umupolisi azirukankana ibisambo, aza no kukwingingira ko guhunga urupfu. Sasa rero Covid ni urupfu nta kindi. Ese nk'aba bari bagiye amenya bagiye. Undi ati hari ikintu cyari cyarananiye abandi ba perezida ba Amerika, kwimura ambasade yabo i Yerusalemu. Trump yabikoze atazuyaje. Ibyo byarabikoze kabisa. Undi avuga ati uyu nguyu hari uwo gusubiza ku byo twahereye ku isaha ya mbere. Ati niba bayiduha babona tuyikeneye nibareke kuyitugurisha bayiduhera ubuntu. Uyu nguyu ati wambaye neza bwana Nkuriza, urakoze cyane. Uyu avuga ngo urakoze KNC,
ibipapuro ntacyo bikimaze, nibahe agaciro umuntu minisita bazamuhe akazi muri private sector nibwo azamenya the difference between papers and the individual performance. Urumva aracyakomeza ati ikindi kandi ni kumenya cyane leta itanga accreditations ikindi kandi ni erere ngira ngo ikomeye cyane kuko leta nitanga accreditation ubu ni ibyangombwa by'amakaminuza. uyu aravuga ati iguma mu rwagira ngo yubahirizwa ku mihanda gusa pe muri quartier utubari turi guhinda ni ukugira ngo twereke abazungu se ko dukaze. Ariko nanjye numiwe mu makaritsiye ubona nta kintu nta cyabaye abantu bibereye muri shwagarabagara. Uyu nguyu akavuga ati morning ese koko abanyeshuri benshi hari ibintu nyandikire ntashobora. Urati mwaramutse ngo batanga ibiryo niba bizane ibisambo byibereho kereka bitanzwe n'abapolisi n'abasirikare. Uyu nguyu akavuga ati ni ukuri twirinde coronavirus, abantu birinde kubeshya ngo bagiye guhaha kandi bagiye gutembera, ni nayo mpamvu twabashyireho iwacu. Undi aravuga ati uzajya iwacu Nyagatare, umukozi umwe ku murenge w'umudamu ngo afite lisansi yakuye Uganda kandi bivugwa ko ituje ubuziranenge. Ni umudamu yafashwe na musaza we yakoraga kuri kaminuza ya Uganda avuga ko yizeho. Ndi musaza we nawe ubu yaje Nyagatare. Icyo ushaka kubwira abantu lisansi ntabwo ari gukwiriye kuza ubuziranenge. Ubuziranenge buva mu mutwe w'umuntu kuko nicyo kintu tugomba kureba. Undi aravuga ati mbariza ngo ari kaminuza ari leta ari n'umunyeshuri ufite ikosa ninde. Ntekereza ko hano muri nakavuga ati kubera iki ingaruka zihora ku banyeshuri. Ahangaha leta bikwiriye kumenya aya makaminuza eske arahari kugira ngo yibonere amafaranga. Yego education is a business nibyo, ariko ni business igomba kuba nanone ifanze n'umuhamagaro. Kuko kuvuga ngo ugiye gukora commercialization of tertiary institutions itwiciye abantu ituzaniye junk, ituzaniye ibintu tutazapfa tunamenye uko tuzabikemura. Kuko uyu munsi ndakubwiza ukuri abantu bafite masters degree harimo n'abafite za doctorat udashobora kubona research n'imwe bakoze. Ati cyo kora birabaje kubona abantu batumva bari kwirirwa bazerera mu mihanda ngo barakwepa polisi. Uzi ko guma mu rugo ari mu maradiyo no mu muhanda ahandi hose nta cyahindutse. Undi navuga ati none se ntimuzi bya imodoka bihinga bazanye ubikaba byarahunitswe, nimubona ibigega by'amazi byumye beruka amazi bigitahwa genda rume pe ni saba. Undi ati mwaramutse turabakunda gusa nuko amwihadira ijambo. Nose turimuhe basi twe tuba twazindutse ngo tuvuge kandi niryo waryumvise avuze ko gukunda kandi wiharira ijambo kandi wabisomye no kuvuga nicyo kintu cyatuze. Nose ugira ngo hari akandi kazi dufite usibye kuvuga nta kandi gose muri aka kanya ariko ko imyenda wabitse ngo yizane ngo yihera abantu. Uyu nguyu akavuga ati mwaramutse neza, mu by'ukuri njyewe nibaza imitekerereze yacu nk'abanyarwanda ati ntacyo byaba bimaze kubeshya ko turi muri guma mu rugo mu gihe twirirwa twerera, niko niwe bivuze ku misozi n'ahandi. Niba ari guma mu rugo reka ibe guma mu rugo, ntitubikorera Kabera cyangwa Shyaka cyangwa se minisitiri w'ubuzima. Tugomba kuyiha agaciro kandi kubaha ni ngombwa mu byemezo bimwe na bimwe leta iba yafashe. Uyu nati ndabakurikiye ndi kujya mu kazi irwamagana ariko rwose reka mbabwire isi izaze kwigira isuku mu Rwanda. Suriza Perezida. Urakoze cyane akavuga ati ndabakunda cyane Kensi na Mutabaruka. Uyu nguyu akavuga ati mwaramutse neza ariko se mbanze mbazi ubwo gutanga ibyo kurya ntibizongera bigatera akavuyo nk'ako bushize. Nabonaga abantu bagenda babyerekana mu makamera bihinduka iciro ry'imigani. Niba bazabikora nk'ubushize nibihangane babireke. Undi akavuga ati mbaho inkuru igatsi mu murenge wa Murambi akagari ka Rwankuba mudugudu w'Umwiga hatemwe inka 3 z'umuturage. Ako nk'umuntu ujya gutema amatungo birabaje cyane. Ingwe akavuga ati mwaramutse senzi kabisa ati mu by'ukuri nkunda Fande Kabera uburyo asobanura ibintu bye n'ingero akoresha. Ati nibyo pe
kujya guca inzira y'ibishokoro ntiwamenya icyo uhuriraho nayo. Ushobora kugerayo korona ikagushokora cyangwa se ikindi icyo ari cyo cyose. urumva ndi kwibaza ko uwo muntu ujya gutema inka Harumbaza ibyo ntashaka kuvugaho nta n'impamvu, njye nakwiye ko ntajya ndwana intambara z'inkwavu. yari ibintu twapfuye biba biri aho ngaho. Nta muntu wabona intare ijya kurwana n'inkwavu rwose, byari ibintu bishekeje cyane. undi ati morning TV1 kuki batanga recognition kuri abo banyeshuri bize hanze ntibavuga icyo yabamarira kandi itemewe ku isoko ry'umurimo? Murakoze, turabakunda. Ni ibibazo. undi ati leta nayo irabizi kuko nyuma y'amashuri menshi usabwa guhabwa lisanse n'izindi nzego ndetse zidafite aho zihuriye n'umwigisha. ubona wamusubiza iki? Arimo aravuga ati ni ubwa mbere numvise umuntu w'umushinyaguzi nka Kenisi. Ni gute ushobora kubabazwa na Trump n'ibintu kutwita ibihugu bya shithole country, ibyo we ntibiguteye isoni? None se uwo Trump uvuga ko yibwe ko atabigaragaje inkiko wowe bikurahe? Icyakoze abaye iciro ry'imigani n'urugero rubi mu baperezida bayoboye Amerika. Wabivugaho iki? Se havuga ikira Trump iyi ni demokarasi ariko njye niba byumva. njye Trump naramushyigikiye naramwemeye aza, ariko ajya kugenda nari naramuvanye amaboko. ariko n'abantu kuvuga ati perezida wa Gasogi ntiyongere kubazwa na Trump kuko avuye adakanze no ku kanyenyeri na rimwe. Ikindi mureke umusaza yore kuko umusaza ni umusaza. Trump rwose Trump arambabaje cyane. Ntabwo yakanze akanyenyeri. N'uriho ntabwo azagakanda. Ibyacu tugomba kubyimenyera abavandimwe. Ngo bavuga ati bonjour perezida, tunagusabaga ko ampaye inka. Ibintu ntabwo byoroshye. Undi ari kuvuga ati mwaramutseho, ati tubanje kubifuriza amahoro y'Imana kuri TV1 tubasaba kudushimira leta yacu ku ngamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Tuboneyeho kubasaba ko hari ikindi kintu gikomeye birengagije kirebana no kugana insengero n'imisigiti kugira ngo tureke Imana yatworohereza. Ni byiza gukurikiza amabwiriza ariko twibuka kwiyegereza Imana twongera amasengesho, bitabaye ibyo Allah arahambaye azadutererana. Twibuka Imana nayo izatwibuka. Dusabire batureke twikorera amasengesho twirinda tunubahiriza amabwiriza. Ibyo ndakubwiza ukuri biragoye. Ariko nanjye uko mbyumva ntawe kubuza gusengera iwawe rwose. Uko mbyumva ngewe urusengero baretse abantu nka 30% bakajyamo, ko mbizi abavugabutumwa b'abapadiri baki batatuma birenga abantu bagasenga bagahamagara Imana. Byatwara iki? Ari ibyo natwe twavuga tuti nibareke n'umupira tuwukina. Imana wayihamagara aho uri hose, n'ubu hano yihamagarira kumva. Ni wowe njya mbona ku cyumweru uri kuvuga ko uri umukozi w'Imana. Mbabwira ariko none se wigeze ubona Yesu yubaka isinagogi? Ariko yajyagayo. No, mbwira amasinagogi Yesu yajyagamo kubwiriza ku isabato. Ntaho si byapana by'isabato, ariko ari umunsi nzi yagiye akavuga ati agezeho yakoze ibiki? uretse gukubita inuma se n'ibiki, ariko yahagaze imbere avuga ati byanditswe birujujwe uyu munsi. Ibyo yakoze urabizi? Evugiye iwabo mu rugo cyangwa mu isarumara bari kubaza. Ubwo icyo gihe nibategereze kizaza. Nyamara gusenga nta kintu bitwaye. None se gusenga no usengera mu nzu, umbwira ngo ntabwo uri umufarisayo? Ntabwo ndi umufarisayo ngewe. None se gusenga bigusaba igihe kizagera bitakiri ngombwa ko tujya gusengera hehe? Ariko hari abatorewe uwo murimo wo kwicara hamwe bagahamagara Imana mu izina ryacu. Ubu yihamagaye byakwanga wowe? Ese ntabwo ari igihe cyose ushobora kunyumva ariko. Ubwo wowe ufitanye rero ibibazo byawe banze yakumva. Niba yakumva ihamagara dukize corona, turi hano kashyire hasi, Imana yakumva ni kuvuza. Handitse ngo uva mu farisayo, handitse ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Wagerageje umwana w'Imana yabwiye ngo simbuka areba gusa ngeri kubwa. Nanjye nakubwiye ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Yibwire ati none ntukagerageze Uwiteka Imana yawe, kandi Imana ikorera ku gihe cyayo. Ikindi bigusaba kugira ngo umenye ibikora ku gihe cyayo. Tega amatwi, bigusaba kugira ngo umenye gahunda y'Imana
kugira ngo usobanukirwe ubushake bwayo. ubu jya muri gahunda yayo uyimenye, noneho turi kumwe uyihamagara uti Mana kiza isi korona, dore aho nibere n'ubundi izayikiza, uretse ko izabamara. ubwo rero twe kwiga twirinda ntacyo bimaze. Izabakiza kandi inzira z'Imana ni igihumbi irimo irakoresha guma mu rugo kugira ngo bakize korona. Imana irimo iravugira biri ubona Minisitiri Shyaka, biriya bintu wabonaga Minisitiri Shyaka yavugaga, buriya ni ijwi ry'Imana rimurimo. ariko rero biriya wabonye Kabera avuga, biriya ni ijwi ry'Imana ririmo imunyuramo Imana iri kuvugira muri Kabera cyane kugira ngo mukire korona. rero navuze ko tujya guseka korona yarangiye, none ndasetse ijwi ry'Imana riri kuvugira muri cyane kugira ngo mwirinde ngo korona nigira sekuru, ubwo buriya dushoreje hano icyo reka byadutwara. twigendere rwose. Samugire ibihe byiza.